Nyine se ku mujoro rero tugira duture nyine ihangana ariko muri isi yarantu ngiye kubona amafaranga nsaba kuri ndetse byo kandi mumbabarire ntabwo ari iki karagusenga imana abatwaye bagakira iki wowe utasenga mutenze yacu ikagaruke yesu ok nawe wako mu bibazo byinshi ariko ngiye gusenga imana ntabwo birenze kintu kimwe n'aba kuri televiziyo sibyo sheri ndayigura kandi ntuzi ko imana ishobora byose si imana ntuzi ubuzima bwacu burya ijya ibana natwe urumva izatwima televiziyo nta bindi se we yarakoze uzi subizi bigira ibanga rero ngaho ceceke kandi urabizi shakeri kwavuga no mu mama w'umupasiteri asiga dusura tukisengera sibyo ko nagomba gukizwa dusenga imana kamama kare asa dusure dusenga n'imana mana yanjye yari yaje kunsura ntibisa gusenga niko nasenga alo pasta biti ako mwana ntuzi ko nimwira ubusha jya usimbuka dore umutubuzi yankozeho jya usimbuka usungane ibisa urihese wow ruje kunsura imana ishimwe aho uzi ko umwuka ari umwe imana ishimwe karibu sheri ugeze heza siko hageze imana we imana ishimwe kenya aje kudusura imana ishimwe nshanye haye icyubahiro rwose ndani karibu sheri wanjye sawe imana yatwumvise Sondi, che cosa amo di qui te riflessi?
Yewe zo witeze rahagije. Nyaruka. Eh. Ubu bwo nta bloga kutanuka. Ikisinanuka. Eh ndiyambyuka mu gitondo kare kare no gasa 12. Mavuye mu mazi. Mvuye mu butayu. Usanzwe ngiye gusenga. Niko nari nkigera ngaha. Ako mu kanya nuza kumbona nyine mvuye muri dushe. Uraza kubona itandukanye. Ariko ndi mwiza. Ndashimira Imana yakugiriye neza. Nta kintu Imana itakoze. Hanyuma ye mwana. Ugiye mu gikari tugiye kuganira na mama. Ken. Ngasohoka cyangwa kuri salo maze ubiki nzara kuri salo. Nawe mukina n'abana hanze. Ariko we iyo ndeba mbona umugore w'igikara bari mwiza cyane kurenza inzoga. Sana sana. Nayo igikara inzoga umuntu arahiga ariko igikara ngo kibona ari ntaje. Ariko barakubeshye. Wakari kuko ndi mwiza kukurenza. Sawa. Ngira ndi mwiza ndagenda n'imodoka zigahagarara buryo. Bazakwiba rero. Reka nkubwire rero. Kagira inkoro. Uzi ko yateje ngiye kuyibona. Gute? Nabonye ikigabo kimpa etaje. Ubwoko kwanjye. Supasa. Imigabo ntuza kumenera amavuta? Oya. Buriya ntabwo ngewe najya mu byaha. Ntabwo dushobora kuganira bisanzwe. Asa mwicaje buntu. Cyane. Eh. Yabinyemereye. Afe. Cyakoze usanga cyane. N'imodoka y'ijipe. Imwe bita Murano. Murano. Ndakopfa nta niyo nzi. Ntabwo ujya umenya amamodoka? Ntayo nzi. Nzagutwara muri ibi. Yayinyemere kandi ngo mu cyumweru gitazaye. Nitashe. Nitashe. Ahinda agashire. Wumvise ko Imana impaye umugisha mbere yawe? Indi. Eh. Aho mvuye hasi. Ubu kuva saa kumi n'imwe dore ku ntuza. Ciao, Sajya bibagirwa. Nzajya nkora no ku madorari akira. Sawa. Mani shiri. Ariko nanone nkibaza uyu mugabo ntiyambeshye we. Nyine. Ariko ikigabo cy'igiki. Ariko ujyibuka yuko pasta bikamugira inama nk'umukobwa wawe. Umugabo w'umukire. Uri inshuti yanjye ni umukire. Ariko yuko ubutunzi bwose ko butarimo kuva ku Mana. Uzabanza usenge. Ashobora kuza nyine ariko ubutunzi bwe butavuye ku Mana. Ariko se nkubaze ko nirirwa nsenga Imana ikambwira ngo ugiye kumpa iyo modoka. Iryo kumpa iyo taje wenda wabona ari Imana iyimpaye. Ariko wibuke yuko Satani nawe ajya abanza kuzana ibye. Ushobora gufata ibya mbere nyamara ibyiza byari biri inyuma. Ubu ngubu nakwirengagiza etaje ya miliyoni 200. Ibaza ndagapfa. Miliyoni? Sitaturutse kumara ko buryo kubera ko ngukunda. Kubera ko ngukunda. Niba bitavuye ku mugambi w'Imana. Ndabisengera. Kuko icyo nshaka ni ukoze wawe. Ubu se mbikubwira iki? Ugomba kubyumva. Ntabwo ndi inshuti mbi Sheri ndagukunda. Kandi ikintu cyawe mpani ni uko Imana isaba. Mbona akantu buri munsi nkakakubwira ukagasubiza inyuma. Icyo nkubwiye cyose ukagikarasa. Nayo baba nzagushyira. Yaba uri iki kora iki? Nkana mushyigikire ugende. Bawuhe etaje. Ejo nsa nka sasa nzaguha mu muryango umwe. Niba kujyana ikuzimu nzagukura he? Ninde uzajyana ikuzimu? Ikuzimu habaho? Ntabwo nshobora kujyana ikuzimu ngiye. Se mwanda ntabwo urabona abantu bagiye kusi njya nk'urugero rw'umuntu nasengeye hano twahuriye Nyabugogo avuye ikuzimu bagiye kumujyana ikuzimu Imana ikamubona inzamuke muri etaje umuntu yari yatanze ibitambo baramubwira ngo najya nashaka agatambaro k'umweru ngo n'ibiki n'ibiki reka nkubwire njye burya ntibyamfata kuko aba marayika n'ibizima n'abakuru turi kumwe noneho Imana y'ubwayo turivuganira ntacyo bantwara nabakubita uzi gukubita dayimoni gushyi ngo pya nabakubita dayimoni ntiyashobora wari ukubita gukubita dayimoni urushyi rero reka nkubwire iriya etaje ndayijyamo nabonye iriya modoka icyakoze Imana nkurikije uko ngukunda niba biturutse ku Mana it's okay ariko niba biturutse mu bwami bwa Satani bipfe kuko icyo nshaka pasita wangiriye neza nshonje sinzabyibagirwa uburyo wangiriye neza nagukoreye igishe rero ni byinshi ntabwo wabimenye ariko hari ibyo wankoreye nashaka kwibagirwa nshingiye kuri ibyo rero
Nindi mani wana ko bidaturutse kuri mutware wa warihese bifenge ngishaje gukaza eh ku imana ishimwe hanyuma uhamujura byaje kugenda gute umujura se umujura yaciye yahari ya telefone sige ngenda na gatushi ngasha mwa uto ya telefone wa masaba dashime ubus ngiye hano no cyaje mu baranyishye yaragukubise yaragiye kunkubita avuga ati umugore naragusengeye ngo nibagukubita umva uretse amasengesho ko twasenze oya nanjye nyuma naragusengeye yarambwiye ati ariko se muri bazima nakwiririje ayiyi ayiyi ayitatu kandi niyo mpamvu nibyo byago byavuyeho nari navuganye n'Imana ko ntacyo batwara ako byari bikomeye ako pasi yaratwagize uburangare cyane tuzongeye kugira uburangare rega buriya abahanuzi b'ibinyoma babana ubu bose abakozi b'Imana bose niko basigaye bamera reka zako ya abenshi wivuga gutyo hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari muri ibyo bihumbi birindwi bitarapfukamira bayari nanjye ndi mu ubu ntabwo uriga gutubura aya sinanabikora ubejo nawe uzazungira utekara akabati utekara kanuni n'ishakoshi imeze gutya ni ntegereje etaje ntegereje imodoka nindangiza njye njya gutubura sibishoka nubahimana akomeze uyikorere akabenshi nyine barimo kwivanga kubera gutinda mu butayu akayivanga ariko Imana ni urukundo uramuntu ariko hari ikintu nungutse waretse tukazamushakisha akundi pasi ko twasenze Imana tugafata wa muntu isuku ari mutwe we numvishijwe rimbwira ngo Imana igukijije umutwe ariko watumbaga no mu nda niyo mpamvu iyo nda ingana gutyo yaratubye ihenukayo pasi nawe rwose nindoma cyane ubundi wambonye cyangwa mbonye nica ntabwo njye mfite ikigashyimbo wambonye ntabwo njye mfite umuntu ntabwo ngenda ndumiwe ko ngaho ukomeze gahunda ndumiwe ko icyo narindiye kuvuga reka nkubwire iyo nda yawe nshobora kuyisengera igasubirayo ukaba muzima odot karibu sheri sori karibu sheri mana yanjye ndumiwe reka nyakire abashyitsi di yeso ye njye kugusura none mbonye na pasiteri nari mukunda mana yanjye we karabwite ni byiza kari pasiteri uraho muraho neza ndetse ashi aho uyu munsi yesu yanyenyereye nabagiriye neza kari babaye bashyitsi umugisha pasiteri uraho reka reka amaguru ke reka mari njye mubanza ntabwo umugisha nari inshuti yanjye di kandi ufuha kubikubaho ndonde ndakubonye kuduheruka na kampara tuvuga n'ubutumwa none tugiye turabonanye ese waje ryari ubu naje ejo mu gitondo naje niya nijoro kampara se yameze gute kampara umva turavuga Imana nubwo covid ihari ariko ntitubituza gukorera Imana turayikoreye pe turasenga ubwo Imana yarabukuntu yarambaye Imana kitankure nubwo yagize neza wambaye neza umuntu akoze cyane none se biri wabishize amase iyo mbonesha ego ko mana namaze aho washizemo byose Imana yangiriye neza nta kitankure ariko mu yamba yo Imana igiye kuzana neza nk'umuntu Imana kitankure umuntu anashimye Imana yaragukijije ariko se mubaze usubiye umaze kugira amafaranga angana yego ni menshi cyane madora ararunze sinkikoze ifaranga ry'inyarwanda reka amazu se narera bindi amazu yo 15 Imana yagiye neza rimwe ama etage mu bintu byose Imana yakoze ibintu n'ibitangaza na kitakoze byende byose yambwire mu butayu bimwe yambwiye kuri Praia Mountain rimwe nakubwiye Imana yambwiraga ngo hose musese imanza byose Imana yarabikoze ako Imana urayizi duherukana Imana ikubwira ngo ugiye kukugirira neza umva ubundi twara ndagenda mu modoka yanjye yewe biranagusa ngo ku Imana yanjye mfite veuti Imana yanjye nishyo ariko nanjye nabonye Angelo wow ako Imana yarabikubwiye nawe ako witonda ibisubizo bitazakugusha nishyo nagize iyereko uri mu bisubizo mbona watangiye ibintu byo gutangira ureba abantu mwasenganye ubona ko ari zero kandi wabikuye ku Imana witonde witonde ukavuye Imana utazaza nta muntu n'umwe ushobora kureba neza ibyo umva nta kintu wari wabo ahubwo nzajya ngenda nk'abangoso mu muhanda barakamaze suhuze mane suhuze nyir'urwuzi uko ubwo twarwihariye uraho mwene oya ariko humura urukumbuzi nari mbona reka musuko amavuta ariko ndagusigira n'utufaranga wakoze faranga kuranso
kandi uyu munsi samedi yawe ejo ni yuyu ejo ni yawe ejo ni yuri ese wowe kutavuka udivuge agahinda kenshi disi agahinda kakwishe reka mbabwire reka rero nkoshe kutanejejwe nuko mukuru wawe imana mutabana ikibazo imana isobe ibi ni iki ni iki ro bano gutona ndashimira imana imana isubije ngo kuri wanjye abana bari bambasigisi bamuriraho nanjye ngo kwambira ngo abashe ikindi gituma na neza rero nyine nanjye masigisi mfite intambara zikomeye nanjye ndifuza ko imana ingirira neza ndabuze umutima w'ibyishimo ndumva nta byiringiro ahubwo ngiye mu rusengere musabira imana rwose inkomeze umutima wanjye imana ariko nubwo bimeze gutyo neretswe ufite alimentasiyo ugiye kuba umukene ntabwo ugenda mu rusengero ngo urabakire ntabwo rero uri umukene wita ubeshye ahubwo uri umukire ukomeye imana izakugeza ku rwego rurenze n'urw'uyu nguyu mukuru wawe niko bimeze ese uratwite ndi kubona uwo mwana ugiye kubyara umwana w'umunyamugisha ufite ikibazo cye haleluya urafite oya ntago ari umwuka ni wo mu mubiri mbonye utwite kandi uwo mwana avuka azanye ibisubizo umwana w'umuhungu haleluya nimpamo peza azanye ibisubizo azanye ibisubizo baranyuze mu mujyi wa Kigali mu wa Kigali erega reka mubwire kwizera gutuma umuntu abe muri Kigali adafite konti ariko ubungubu nubwo wari wizeye nta konti ufite ubu Imana igiye kukuzamura igiye kugira neza uwo mwana agiye kuza ni umwana w'umugisha nyarana nakubwiye ubutumwa bwawe nubwo bimeze gutyo nawe imana ngo igiye kugira neza ariko wirinde mu kwitaha wirinde nabonye impanuka imbere yawe imana yikurinde pe kuri kurengere kandi hari ibintu by'amakinamico umaze iminsi urimo urakina ibintu byo gukorera imana n'iki byose imana igiye kubiguhera nk'umugisha iriya televiziyo yawe igiye kuguhereza abatarabona igiye kukugira neza iriya gibiye igiye kuyihesha umugisha imana ihesha icyubahiro amen imana igiye kubikora kandi igiye kuyihesha icyubahiro muri imana igiye kugira neza kandi hari ikanzu igiye kuva mu mahanga igiye kugutabara igiye kugukora imirimo n'ibitangaza kandi ya modoka ngiye kubona mbona umuntu araguhamagara kubwira ngo ujye mu modoka ushaka imana igiye kuguhereza imodoka irambwiye ngo yabonye kudiraguza kwawe ugenda n'ibirenge iravuga ngo ujye kuguhereza imodoka hari umugabo wari wayimbwiye uyu mugabo we yamuteretaga aha uteretaga uwo mugabo umwirinde umwirinde hari igiye kuva ku mana yaterarikiye kubera iki satakurarikiye ngo umugore mwiza nkaho ufite amaso meza nkaho ufite uburanga bumeze gutya ufite n'ubwanwa ukurikiza disi wambe umva uri mwiza pe reka nkubwire uri mwiza rwose z'abagabo muri iyi minsi nyine baba bareba nyine bagaheheta ariko ujye wirukana umwuka wo guhereza uko benshi barakuheheta mbona tegereza ibivuye ku mana ndabona hari ihene nyinshi zishaka kukwiruka inyuma n'imbwa ihene mu buryo bw'umwuka numva ubyirinde ntabwo mvuze kubijyamo ariko satani yakurwanya imana ibindinde ariko uriya mugabo ikindi mbonye oya mu izina rya isoko naho pasiteri ndaza kugusengera ntafasirari ry'uwo mugabo wajya gusinze ibintu yagusize ntararifite oya wira n'ikiri by'isi imana izaguhigije irindira turi mu isi dufashe igihe mu ntambara kandi ibyo turwana nabyo ntabwo ari bifite inyama n'amaraso tuba turwana n'imyuka mibi yo mu kirere satani arashobora kugutegera mu tuntu tw'amafuti ugasanga umugisha wawe munini urawugomereye irindira ibivuye mu ijoro se ibyo mukozi w'imana wakoreye imana rindira ibyiza biri imbere ikindi kandi mbonye ariko wigirira n'iryo iby'umubiri imana ni etaje yakumarira icyo utabonye ubugingo warindiriye ni byo bwa mbere warindiriye ariko ubugingo yari yarabumpaye duke turi mu ineza turusha byinshi bigeze gute turi mu inara ariko mbabaza imana yampaye ubugingo gikizwa oya ariko satani ushobora kureba ko utamumenera amavuta aho umva mubwire ngiye kubona mbona imana ikwanditse impeta ntibaza se ni umugabo ubundi mujye gusezerana ibyo ko nzi ko ufite umugabo ndameze gute ngiye kumva numva umwuka wera arambwiye ngo igiranye isezerano nawe kutazigira kuri uyu mukino kandi ibyo yakubwiye byose atabuze na kimwe ngiye kubona mbona iyo ari kumva n'amagi yateretse imbere ya mvuze ko ari amasezerano asohoye akintu byo kurya imana ibahe umugisha nawe ndangirije imana ibahe umugisha imana ibahe umugisha mwe abakozi b'imana mwe ndishimye
Oh, yeah. Buccia c'è canicchio, ti ho detto. Avevo già avuto, da pianza.